habayeho intare yari ikomeye cyane umwami w'ishyamba yabagamo yari intare y'inyembaraga mu buryo budasanzwe buri munsi yabyukaga ijya guhiga izindi nyamaswa kugira ngo ihitemo izirya yicaga inyamaswa nyinshi cyane ku munsi ku buryo zatangiye kugabanuka mu ishyamba mu buryo bukomeye uko iminsi yashiraga indi gataha rero ni ko umubare w'inyamaswa wagabanukaga mu buryo budasanzwe inyamaswa zindi zatangiye kugira ubwoba nyuma yo kubona ko zitangiye kugabanuka zirangije zikora inama yo gushakira hamwe umuti w'ikibazo nyuma y'inama zafashe umwanzuro wo guhura n'intare zikayigezaho imyanzuro yavuye mu nama intare yagiye kubona ibona inyamaswa zose mu ishyamba ziyisanza hiba iratungurwa bikomeye intare yarazibonye irangije isoka mu ndiri yayo itangira gutonoma irangije ibaza izo nyamaswa iti niki kibazanye hano mwese inyamaswa yari ziyoboye ifata ijambo igira iti uri umwami w'iri shyamba koko twese turi ibiryo byawe uyu munsi ibiryo byawe biteraniye hano bije kugusaba ikintu kimwe gusa intare iti murashaka kunsaba iki inyamaswa yari zikuriye iravuga iti urahiga buri munsi ukica inyamaswa nyinshi izo wishe zose sikubasha kuzirya twatekereje tuti aho kugira ngo utwice utumare turibaza niba nta kuntu twajya twihitamo inyamaswa imwe ikakwigemurira buri munsi nk'ibiryo byawe nawe ukaruhuka guhora wirukangana n'inyamaswa uzihiga ndetse natwe tukareka gushira muri rino shyamba ndetse tukareka gukomeza kubaho mu bwoba cyane ko nutwica ukatumara uzasigara ntacyo kurya ufite intare yumvise ari igitekerezo cyiza irangije irazibwira iti ndabyemeye rwose ariko munsi mwakoze ikosa ntihagire inyamaswa ingeraho ngo nyirye nzabica mwese mbamare kuva icyo gihe buri munsi inyamaswa imwe yaratoranywaga ikigemurira intare intare nayo ntiyongeye kuva mu ndiri kuko ibiryo byayisangaga mu ndiri yayo inyamaswa zatangiye kubaho mu mahoro zitangira kwiyongera umunsi ku munsi umunsi umwe rero urukwavu nirwo rwari rugezweho rwahiswemo ngo rwigemurire intare urukwavu rwaragiye rwinjira mu ndiri y'intare rugenda rwomboka gahoro ari nako rutekereza uburyo rwakiza amagara yarwo rwegeye imbere gato mu ndiri y'intare rwahabonye iriba ririmo amazi urukwavu rwarebye muri iryo riba rwibonamo urabizi ko amazi ameze nk'indorerwamo iyo yarebyemo ubona ishusho yawe urukwavu rero rwahise rubona ko ari umutego rugiye gukoresha rugakiza amagara yarwo agakwavu karakomeje kageraho intare iri neza neza gasanga intare yarakaye kubera ko kari katinze mu nzira gatekereza uko karokora amagara yako intare yarabutswa agakwavu umujinya yari ifite urazamuka iratonoma cyane iravuga iti agakwavu gato gusa igihe cyose maze ntegereje none ni wowe wenyine uje koko inzara yanjye ihise yikuba kabiri ntabwo we wabasha kumembura ni ikihe kigoryi cyakohereje koko nyuma yo kukuyongobeza ndagenda n'inshi inyamaswa ikohereje nyihe gasopu n'undi munsi ntizongere urukwavu rwahise rupfukama rusaba imbabazi ruti rwose ntabwo ari amakosa yanjye ndetse si n'amakosa y'inyamaswa zanyohereje batwohereje turi inkwavu eshanu ngo tukubere ibiryo ariko tugeze mu nzira duhura n'indi ntare iraduhagarika tuyibwira ko tuje hano ngo tukubere ibiryo nk'umwami wacu irangije yica izindi nkwavu enye irazirya njye wirandeka ngo nkuzanire ubutumwa ko kuva uyu munsi atari wowe mwami w'ishyamba ahubwo iyo ntare ariyo mwami w'ishyamba intare yarabyumvise umujinya urikuba urukwavu rubonye intare irakaye cyane rugobekamo akandi kantu ruti maze yanavuze ngo izaba umwami w'iri shyamba neza ari uko imaze kukwica ngo irifuza kurwana nawe ikabanza ikakwica kugira ngo yisanzure mu ishyamba yonyine
uzukuntu byambabaje cyane ivuze gutyo inariti njyana hiyo ntare wayibonye nkwereke nyereke uburyo ari nge mwami w'iri cyamba urukwavu rwahise rujyana intare kuri ryari baririmo amazi rubwira intare ruti dore muri iri riba ni hiyo ntare iba ni naho twayisanze intare irebye mu iriba yibonamo ariko niyatekereza ko ari iri kwireba mu mazi ahubwo itekereza ko ari ya ntare yayishotoye itangira rero gutontoma iratontoma cyane iri kunkumura yabikora igahita ibona ishusho mu mazi nayo yikunkumura itontoma cyane intare n'umujinya mwinshi ibirasimbutse ngo ifate ngenzi yayo yabonaga mu mazi ku gakano ihita igwa mu iriba imiranyeri irapfa intare imaze gupfa urukwavu rwaranezerewe rusubira kureba izindi nyamanswa rujyanye inkuru nziza ku mwanzi wazo yapfuye inyamanswa zose zirahurura ziza kureba ko ari byo koko zirishima cyane zishimira urukwavu isomo ririmo rero nuko buri kibazo cyose uhuye nacyo mbere yo kugikemuza imbaraga z'umubiri wajya ubanza ukareba ko utagikemuza ubwenge cyane ko ubwenge bugikemura burundu bukagikemura neza kurusha uko imbaraga zabikora byaba byiza ukoresheje ubwenge mu gukemura ibizazane uhura nabyo kurushwa wakoresha imbaraga z'umubiri umuntu akubwiye nabi urirukanwe ku kazi urarakaye ufite umujinya ufite agahinda banza ukaraga ubwonko mbere yo gukoresha imbaraga muribuka ya nkuru yindi nigeze kubabwira ari inkuru umuntu nayo yasanisha n'iri somo ni ya nkuru mbere yo gupfa umubyeyi yahamagaye umwana w'imyaka 9 aramubwira ati mwana wanjye dore ndagiye mama wawe yarambanjirije none nanjye ndagusize ubu ngubu ugiye gutangira kwirwanaho wenyine kuri iyi si uzajya wishakira ibyo kurya witamike hehe no kongera kumbona nsanze mama wawe nubwo njye ariko ndashaka kugusigira umurage uzakuyobora mu rugendo rw'ubu buzima bugoye ugiye kunyuramo mwana wanjye umbabarire kuko nta mitungo nkusigiye nta mafaranga nkusigiye uwo murage ngiye kugusigira ntabwo ari imitungo si amafaranga ahubwo ni umurage w'ijambo iryo jambo ni ijambo uzajya usubiza umuntu wese ukubabaje niba ushaka ko ngenda nezerewe iryo jambo uzarizirikane umuntu wese uzajya ukubabaza ujye umusubiza mu ntero rimwe gusa ugira uti nyuma y'amasaha 24 nibwo ndi bugusubize utegereze amasaha 24 ashire nyuma yayo ikizaza mu ntekerezo zawe uzajya uba icyo ukorera uwo muntu wakubabaje umubyeyi yakomeje kubwira umwana we ati uracyari muto ndabizi ko utari kumva neza icyo nshaka kuvuga ariko uzirikane iryo jambo ko iminsi ishira uzagenda urisobanukirwa umusaza yamushubirishijemo iryo jambo inshuro eshatu arangije ahita apfa ntushobora kumva uburyo iyo nteruro yonyine yahinduye ubuzima bw'uyu mwana umwana yarakuze buri kimwe cyose kimubabaje akajya azirikana rya jambo uwamubabazaga wese akamusubiza amubwira rya jambo nyuma y'amasaha 28 ndi bugusubize amasaha 28 yajyaga gushira umujinya washize akababaro kashize ndetse yamaze kubona ko guhangana ari uri bubihomberemo nijyane nkunda kubabwira ngo ntugahangane na rimwe n'umuntu udafite ikintu ahomba guhangana n'isi ni umukino utazigera utsinda kubera ko isi nta kihomba ni kimwe no guhangana n'abantu babi ntugahangane n'abantu babi kuko ntacyo guhomba bagira koresha ubwenge iyo urwanye n'ingurube mwese murandura kandi ingurube ikunda umwanda uyu mwana rero yagiye atera imbere umwanya agombaga guta ahangana n'abantu babi yawumaraga abyaza umusaruro andi mahirwe yamufashaga gutera imbere yaratunze aratunganirwa ubuzima bwe bwose akajya ahora ashimira umurage se yamusigiye umurage w'ijambo buri muntu mubi wese ukubabaje ujye utegereza amasaha 24 mbere yo kumusubiza ntabwo ushobora gukoresha ubwenge ujagaraye bisaba yuko ufata akanya ugatekereza kugira ngo ukoreshe ubwenge bigusaba kubanza gufata akanya runaka ugatekereza amasaha 24 burya abahagije kugira ngo ubwenge bwawe buguhe icyo gukora kandi ntushobora kwicuza nyuma yo gukaraga ubwonko buri kibazo cyose uhuye nacyo ujye ubanza ukaraga ubwonko
buri kibazo cyose uhuye nacyo buri mbogamizi yose uhuye nayo jyubanza ukaraga ubwongo jyubanza utekereze kemuza ibibazo ubwenge kurushko wakemuza ibibazo imbaraga z'umubiri burya amasaha 28 abahagije ngo ubwenge bwawe ubuguhe icyo gukora kandi ntushobora kwicuza nyuma yo gukaraga ubwongo amasaha 28 ajya gushira wamaze gusobanukirwa yuko gukoresha imbaraga atari cyo cy'ingenzi ahubwo iyo ukoresheje imbaraga hari igihe birangira nawe ubihombeyemo ariko wakoresha ubwonko ikibazo kigakemuka burundu uwo mwanya utuhangana n'abantu babi ukoresha witeza imbere niyo mpamvu nta kwihorera kwiza ku bantu babi birenze gutera imbere kwihorera kwiza no kubaho neza iyo ushaka kwihorera neza rero ukoresha ubwenge aho gukoresha imbaraga ni byiza ko twese yego duharanira kugira imbaraga z'umubiri bituma tugira ubuzima buzira umuze ariko isi turimo iradusaba gukoresha ubwenge cyane kurushwa dukoresha imbaraga z'umubiri mu bintu hafi ya byose biradusaba imbaraga z'ubwonko kurusha imbaraga z'umubiri ya diplomate ni wigeze kuvuga ngo baratubeshye ngo hard work niwo musaruro wa success baratubeshye ko gukoresha imbaraga cyane ari byo bikemura ibibazo kuri we ntabwo ari byo bikemura ibibazo baratubeshye gukora cyane ntabwo ari wo musaruro w'insinzi bibaye ari byo abakarani bakoresha imbaraga cyane bakabaye ari bo bahembwa amafaranga menshi bibaye ari byo gukoresha imbaraga z'umubiri bibaye ari byo bihindura abantu cyangwa se bikemura ibibazo abo bantu bakoresha imbaraga cyane bakabaye ari bo bafite ibibazo bikeya muri iyi si babagore mujya mubona avuye guhinga yikoreye inkwi ahetse umwana mu mugongo afite n'injerekani yuzuye amazi mu ntoki bakabaye ari bo bantu bafite ibibazo bike muri iyi si ahisi igeze gukoresha cyane imbaraga z'umubiri ntabwo ari byo by'ingenzi mu gukemura ibibazo ntabwo ari byo by'ingenzi ngo umuntu ahinduke umutsinzi ahubwo hakenewe imbaraga z'ubwonko niyo mpamvu abantu bakoresheje ubwonko aribo dufite nk'abakire ba mbere kuri iyi si aribo dufite nk'abantu bakemuye ibibazo biremereye muri iyi si umuntu agakoresha ubwonko bwe inshuro imwe agashinga ikintu nka Facebook ubu ngubu akaba ari mu bakire ba mbere ku isi ibifi binini muri ibi bihe ni babandi bakoze ubwonko ni babandi bakoresha ubwonko cyane mu gukemura ibibazo ntabwo ari abakoze umubiri ikintu kubaka umubiri bigufasha muri ibi bihe ni nko kuba umurinzi wa babandi bakoze ubwonko iyo ushaka rero kuba igifi kinini iyo ushaka kuba wakemura ibibazo by'ubuzima neza kandi ukabikemura burundu ukoresha ubwenge kurushwa ukoresha imbaraga z'umubiri ya mu gukemura ibibazo hakenewe imbaraga z'ubwonko cyane kurushwa hakenewe imbaraga z'umubiri shyiramo ubwenge nibwo ibibazo bizakemuka burundu ntibigusigire kwicuza na kumwe iri rero ni isomo rikomeye twakwigira kuri kariya gakuru urukwavu rwakoresheje ubwenge kugira ngo rurangize ibibazo burundu narwo kandi rurokoke urumva n'ubundi izindi nyamaswa ntabwo zashyizemo ubwenge impamvu zitashyizemo ubwenge ni uko ntabwo zakemuye ikibazo burundu ikibazo cyagombaga gukemuka ari uko intare ipfuye mu gihe intare ari nzima iri mu ndiri yayo inyamaswa zashoboraga gukomeza kugenda zipfa gahoro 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 mu byo twakora byose rero mu gukemura ibibazo muri buno buzima biradusaba ko dushyiramo ubwenge shyiramo ubwenge koresha ubwenge nukoresha ubwenge nibwo ibibazo bizakemuka burundu